Nase wantende uzi ko uzaguma Si aho ngaho. Guma hamwe. Se waje kwa muganga twasanga ari urushwima rurimo? Si ntabwo wari waryohewe? Rwasa njyandyoherwa. Nashizemo nzi kuri isugi, nsanga umeze nk'ikibasi bakase cyangwa ikidomoro. Ubwo wowe wari imanzi disi. Afite imyaka yawe agahanga. Niwe wafashe umwana ku ngufu. Haciya mungu, haciya Ni wowe mungu. wanshukishije. Mama do mama burenyo. Caceka wagiye saza. Mbega we, tiyazana yakozwe nzi ko ntambonye. Yaba we, yaba mbonye nabigira nte? Ku izina ry'Imana Data n'Umwana na Roho Mutagatifu, amin. Kandi ko mwizera. Mbona yahagaze, si yamenye ko nta yambonye, si cyangwa ari kuruhuka. Erega winyisha n'ubundi nakubonye. Ibyo wigize va hano gira vuba vuba se ahubwo natabonye. Mbonye nde? Nayo mabuye ava, gira vuba vuba ibyo wigize. Sininjye ubonye. Kubukayo vuba vuba. Sinashwa narindi gushakishwa ku buryo mbonye. Nimba waranenda n'amasora wateye imina ibyo wigize maze iminsi wihisha. Ninjye se wari uri gushakisha ubwo ngubwo? Ni wowe Shaka uri kwirukanka se ahubwo ujya hehe? Guma hamwe, guma hamwe ubyoze ibyo wakoze. Nakoze ikisoga ku rw'imukana. Nase wantende uzi ko uzaguma Si aho ngaho ukaterwa amacumu. Aho se. Naguteye inda, sinjye nahuriyeho nawe, nahuriyeho nawe ra. Ayiwe. Maze Uzagaragara. muragenda mutangira amaguru, mutangira n'agandi mugira ngo njyewe nta nda naguteye. Ibyo ngibyo uzabivuga ari uko baje ku Bande nindi? Nanjye se? Suzanne. Runo Rwanda uzi ko ari ugupfa gutera inda warangiza ukicara. Njere rebara, reba iyo nda. Iyo nda. Iyo nda imeze nk'urushwima, Se waje kwa muganga twasanga ari urushwima rurimo. Hare. Rindagira. Urushwima rumeze gutya. Mbese ubwo rebara urarutwa n'inda, ntabwo ntiraga inda zimeze gutya, zimeze nk'uducuma. Waje ngo ni harimo agacuma, ubwo si utwita uducumara? Uducuma. Ntabwo naguteye inda, ariko rero ushobora ibintu gusa hagize nk'umuntu uca hano, reba imyaka ufite. Akahaca. Nyine reba imyaka ufite, urebe n'izo mfite, hagize umuntu usanga. Nese wabikoze uzi siba ko wa gicucu. Njyewe uri gufita winkozeho urushyi ahubwo. Nakujwibura cyangwa nkaburangara nabwasamo. Wankubise se undeba? Mama bure nyoko. Ayi wowe. Tuzaja kunteza abantu mu Ibyo wigize. muhanda. Ahubwo ndaje mbaguteza. Uteza nde? Wowe. Uteza nde wanyina y'imbwa? Wowe. Uteza nde wa gicucu? Wowe. Ndikubaza. Wahanuza waneye inda none ushaka kunkubita. Ntabwo uri inda kuko ntabwo nkuzi. Uzamenya. Nzakumenya se uzantwara iki se? Uri igiki? Urumva se upima ibiro bingahe nubwo ufite inda imeze nk'agacuma nta biro ufite byiso bibi n'urutwero wabwahurowe, sinaguteye inda. Warayineye. Sinabwo wari waryohewe? Rwasa njyandyoherwa. Nashizemo nzi kuri isugi, nsanga umeze nk'ikibasi bakase cyangwa ikidomoro. Ubwo wowe wari imanzi disi, ubwo wowe wari imanzi. Kandi ukangana nawe kigiraga ubusambanyi, kakigiraga indaya. Kuki Imbwebwe. wabikoze? Kuki wabikoze? Njye nari mbikoze kugira ngo numve ko isugi uzimera. Njyewe Njye ntabwo nshizemo ndogoga mera nk'uri kogoga mu nyanja, wa gicucu, wabukozo. Uzabiryozwa, ye. Wa kiziba we, ntacyo uri usibye kuba umwanda gusa. Yego ye. Uri gucira nde? Uri gucira nde ugacinze twe? Wowe. Uri gucira njyewe? Wowe. Ni njyewe uri gucira. Wowe. Nshobora kugusandaza. Wanshandaje se undeba? He. Niyo nda nkayipfomoza. Wabikoze, wabigerageza. Noneho Nshobora gushingamo nk'igiti ukabona ubyaye imburagihe. Waretse ukabyara neza, ukabyara utanduranyije, ugashaka undi muntu waguteye inda. Mbyare inda y'ikinyandaro. Kandi wareraga umujinya ni nk'igipfombozo nkakubyaza nta kintu. We muzehe, ko numva ushwana n'umwana ni ibiki? Mukomere, mukomere. Umwana yanze ishuri yiha gutwaraga indara. Nibyo usanga ndi kumubwira ati Wabaye iki wagicucu we, kurikurira reba aha? mukuru nishyuye amafaranga. Si wowe se wanyine. Ndeye. Eh? Ndeye. Ngo? Uyu nguyu Yatangira yanze. ntiwumva amagambo ye. Ni amagambo. Ii, yanze kwiga. Yanga gukora ikintu na kimwe. Hagahangaha umbwire neza, mbwira nkumva. Yishyura amafaranga nje nkagira ngo ajye ku ishuri, naho muzehe yagiye muri Yego, gato gushaka yego. inda. Ajya gushaka inda, kwikorera ibishwamwaka. Reba yikorera igishwamwaka. Pima twasanga Ninde waguteye? ari inda yiduteye. Ninde wayiguteye? N'uyu ni uno musaza. Abeshya muzehe, ariko myaka mfite. Ntako ufite. Bayingayingana. Yabura kujyamo. Nta soni ufite. Nose ariko reba ra. Nta soni ufite. Reba, reba, uyu mwana afite imyaka wagize. Hagahangaha. Haguruka. Cyangwa ukubite, haguruka. Haguruka gisaza, haguruka vuba. Yaramoteye sha. Muzehe. Ni wowe wafashe uyu mwana ku ngufu. Haciya Mungu. Haciya Ni wowe Mungu. wanshukishije. Mama burenyo. Caceka gisaza. Uri ufite amagambo yo kuvuga. Reba uyu mwana. Uyu mwana afite imyaka ingahe? Uyu mwana afite imyaka ingahe? Afite 14. Wowe ufite ingahe? 84. Ye. Cece, ngaho ngaho, ngaho ngaho. Rero uva kubwira umugabo. Uyu mwana uziko ari mineri. Uyu mwana Ni minuwari. Ugiye kubizira rero sasa. Nari nabikubwiye ugomba kubiryozwa. Uyu mwana ari uwawe agaterwa inda wakwishima? Ari uwawe. Ugomba Ntongere kunkubita. Uyu mwana ari uwawe. Ntongere kunkubita. Uyu mwana ari uwawe agaterwa inda wakwishima wowe? We narakaraga. None wabikoreye iki? Wabikoreye iki? Wambabarira. Mubabarire. Muse ko hari abagabo bahataga abandi. Uwayica. Uwayica. Ntuzagire undi mwana wawe. Uwayica. Uwayica wa gisaza w'ingofero biri. Reba, reba uruhinja nk'uru nguru, umwana ubyaye umwuzukuru wawe. Kambanze nje kwihagarika. Kambanze nje Tugende, kwihagarika. ndagutwara we, ntabwo nagusiga. Tugende. Ese ubwo nanjanye. Ntabwo nagusiga. Ndawunereye we. Tugende. Nari nabikubwiye mw'uru Rwanda ntabwo wapfa kugenda gutya. Ngwino tugende nawe uze ujya gutanga ikirego. Tugende. Saza by'iki gihe nk'iki ngiki kuko waje. Niba nta mpamvu yo kubirirwa umuntu abijyana mu buyobozi. Ni ibyaha byawe koko. Bakubabarira iki koko umuntu nkawe? Ko wagufasha gutyo se bakujyanye agakanda? Ni n'umuhungu wawe. Ni ibiki? Reba uruhinja yateye inda. Wabibonye? Murafatanije nawe? Oya. Reka reka, najyaga mubwira mugabo. Najyaga mubwira. Barakurubana. Mumujyana ahubwo. Urumva ko n'umwana wawe yakugiriye inama. Mumukatire imyaka nka 80 nizo afite. Okay. Yo tumujyana. Tugende ko. Ariko hoya. Mwana. Nimumwicira aho ndeba we. Ngagira tuve imbere. Tugende wa gisaza. Komeza tugende. Komeza tugende. Nzize mineri. Uzize? Mineri.